ubuhe buryo ubwo niko muri bibiri ivuga muri naho mu gitabo cyandaho ngo ni mwivomera amazi ahagije muzakoresha mu gihe cyo kugutwa yego mbasha kuba muri ibi bihe nta kazi keshi mfite mfite umwanya wo gusenga uyu mwaka nkawo amasengesho nkasenga nkuzu ayo masengesho nkaze yakoresha mu mwaka nzaba mfite akazi kuko nafite umwanya wo gusenga umwaka ukazarangira mfite ibihe byiza nkoreshe mu bubiko bwanjye hanyuma ikindi amasengesho atera ubwiza ehe umuntu usenga agira ubwiza yego amasengesho atera favor feva igatera igitinyo igitinyo kigahindura ubuzima kigakurura amafaranga kigakurura igitinyo kigakurura ubuzima bwose umuntu usenga rero aratungurana uyu munsi wamubona asa nabi ukamubona asa neza wamubona akenye amasengesho agakurura ubukire wamubona asuzuguritse amasengesho agakurura feva akaba icyubahiro urumva ko gusenga izo zose ni inyungu zo gusenga umuntu usenga agira igitinyo ntiwamuvogera niyo mpamvu wa mugaragu wa Elisa yabyutse mu itorero aravuga ati databuja turapfuye akangutse amurambika ikiganza ku ruhanga aravuga ati ariko uzi uburinzi bundi bundiho ingabo zituriho imodoka zacu turi mu nzira ziba zirihinga abana bacu baba barihinga bakina n'abandi mu kibuga bacu barinzwe ingo zacu ziba zirinzwe aho ibyacu biba birinzwe ni hahandi bivuga wenda ukagira ngo abantu bikurura bagahindura bakahindura habo ngo nibaca mu mazi ntacyo azabatwara nibaca mu rero ntuzabatwara abantu imana ibwira ni abanyamasengesho saba imbaraga zo kwihangana kuko no mu bisirayeli abantu benshi bashiriye mu nzira kubera ko batihanganye nta kwihangana bagize babonaga ibyiza ako kanya mu kanya bahura n'ibibi bakibagirwa kwihangana ntibagire kwihangana rero biradusaba no mu gusenga kwacu kuba uri gusenga kuko yavuze ari ugusenga usaba hari no gusenga ushima umuntu udukurikiye rero uri kwibaza kino kibazo tutese ko nabwiye umuntu kunsengera akambwira ko kugira ngo ansengere hari uko mbanza kugira ibyo muhereza akansengera yego ngiye si mfite imbaraga zo kwisengera cyangwa se imbaraga zanjye zo gusenga ntizingana n'iza potere ariko agomba kumfasha mu isengesho ariko ningana potere ningana sekazuba ari bumbwire ko kugira ngo musenye afashe mu isengesho ari uko afite inzu iri kubakwa akeneye imifuka icumi ya sima ngomba kwimuha kugira ngo tubanze dufatanye gusenga poso ibyo ngibyo umuntu udukurikiye nibyo nizere ko mumeze neza nizere kandi ko mukomeye cyane mushima imana abadukurikiye muri mu rwanda bari hanze y'u rwanda reka mwese mbifurize kugubwa neza utameze neza ariko nawe ihangane ariko usenge imana uno munsi tugiye kuganira n'aba bapapa babiri mugiye muri kubona kuri screen zacu n'abakozi b'imana n'abavuga butumwa beza ariko ikirushijeho ni n'abana b'imana turaganira turaramburira hamwe turebe imbaraga z'imana ariko ziri mu isengesho imbaraga z'isengesho ku muntu usenga n'izi turifashishwa n'aba bagabo kugira ngo turifashishe abana bagabo kugira ngo tumenye imbaraga ziri mu gusenga ese ubundi gusenga bikorwa bite ubikora nabi aba yabikoze ate usenga ntasubizwe aba yasenze ate hari ugusenga kwiza kugira ngo usubizwe nibyo tugiye kuramburira hamwe mwa kino kiganiro tubebere hamwe tugiye kuba turi kumwe na Apotre Harerimana Joseph ndetse na Prophète Sekazuba nibo tugiye kuganira tubaye ikaze urakoze baraka nizera ko mumeze neza tumeze neza turakomeye n'abadukurikiye kandi batameze neza imana iborohereze profete namwe mumeze neza turashima imana tumeze neza imana iracyabarinze imana iraturinze mu majyaruguru murakomeye majyaruguru turakomeye uwiteka arakomeje kudushyigikira mwese ndababonaho ubuntu cyangwa se ubwiza bw'imana rwose ndabibona ku maso ko bubuzuye Apotre reka tubasabe muzishyire imbere y'imana tangira kino kiganiro nyagasani imana iri mu ijuru turagushimira ko waduhaye yesu nk'umwami n'umukiza turagushimira yesu ko mu rupfu rwawe harimo ubuzima ibyiringiro kurama no kudapfa ubukire n'ubugingo buhoraho kwicara kugira ngo dukore ikiganiro warakoze kurinda mwene data nibwo bwa mbere twicaranye
warinze intambwe ze warinze ubuzima bwe warinze umuhamagaro we warinze umuryango we twese waraturinze tuzamuye icyubahiro cyawe bari wowe uganza bari wowe utegeka bari wowe uvugana natwe cyore mu magambo yose tugiye kuvuga yubahisha imitima natwe ubwacu atwubahishe kubazatwumva mu izina rya Yesu amen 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 amasengesho rero aba menshi kandi buri muntu wese ibikorwa akora ubusanga yiyambaza imana negeze nganira n'umuntu umwe wegeze gukora umwuga utari mwiza yitaga uwo uburaya cyakwicuruza ambwira ko yavaga mu rugo asenze imana kugira ngo aze kubona abakiriya ariko ayo masengesho undi amoko y'amasengesho abaraya aya masengesho akorwa hagamijwe iki urukumva nk'uwo muntu yavaga mu rugo mu by'ukuri asenze uganiriye n'umuntu nawe wiba akubwira ko ava mu rugo asenze imana kugira ngo aze kubona icyo yiba uganiriye n'umubyeyi utarabona urubyaro akubwira ko ari gusenga kugira ngo azabone urubyaro waganira n'uwabyaye akakubwira ko ari gusenga kugira ngo abana be babe bazima abana be bakore ibirimo gushaka kw'Imana ndetse bakore ibyo umubyeyi yabona ntagire ipfunwe ry'uko yabyaye cyangwa se yiswe umubyeyi bite n'abo bana yabyaye apotre imbaraga zirimo gusenga n'izihe ariko mbere y'uko tubigeraho ubundi gusenga bikorwa biti amasengesho arimo ubwo bwinshi butandukanye hari isengesho ryo kwezwa yego usenga wereka Imana ububi bwawe n'intege nkeya zawe umubwira ngo twara ibyaha byanjye byawe byo gukiranuka kwawe hakaba isengesho ryo gushima yego cyagiye Imana yagukoreye ibintu bikomeye ibutsa iby'Imana yakoze ku buzima mu kazi ku muryango ukajya imbere y'Imana ufite amashimwe ndagushimira ko wakoze ibi n'ibi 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 ukabitondekanya imbere y'Imana ndetse ukanakoresha muri bya bindi Imana yakoze uyiha amaturo uyishima hakaza n'isengesho ryo kubohora ryo kubohora rya deliverance ni amasengesho y'imbaraga umuntu abamo kaba mu mwuka wumva hari imbaraga muhanganye muri kurwana nazo yego ibi niyo ni amasengesho hari Yesu yavuze ngo biyishwa biriwe birukana dayimoni mu muntu yanga kuvamo bataba bababajwe n'uburyo dayimoni yabasuzuguye yisaba ngo ayo masengesho ako mufata ibihe byo kwiyiriza ubusa no gusenga ugapanga intambara zo kurwana n'abadayimoni yego hama ku kandi wari uvuze ngo umuntu ajya kwiba agasenga undi akajya mu kazi agasaba umukiriye reka tubwire batwumva gutyo umuntu wese umuntu ashobora gusenga agiye kwica undi agasenga agiye gusambana agasenga agiye kumwiba agasenga agiye mu by'irari ryiwe ayo masengesho rero yose ibyo byitwa gusenga byose si ko Imana ibyumva iravuga ngo Zaburi ya 91 murongo wa kabiri kumanuka avuga ngo musenga Uwiteka mwambaye ibyera mw'abana b'Uwiteka kugira ngo isengesho ryemerwe ugomba kubanza kurisasira urisasira ikirere urisasira kwihana ukarisasira kwezwa ukarisasira gukiranuka ukereka n'Imana cya kindi usengera ko kirimo inyungu ya sosiyeti kirimo inyungu zawe n'Imana igifitemo inyungu umuntu nasenga ngo Mana umfashe ngiye kwiba iryo sengesho rigarukira ku munwa we ntaho rigera nasenga ngo Mana umfashe nisha umuntu ntibabimenye iryo sengesho ntaho rigera ariko nasenga bati Mana naribye mbabarira sinzasubira kwibariza azamuka bati Mana naricanye nakoze ibizira mbabarira iryo sengesho rizazamuka rigere mu ijuru bitewe n'uko yamaze kwitandukanya na cya kibi yakoze. Profe, uwe gusenga ubyite iki? Ntabwo njya kure y'uburyo apostle atanze mu busobanuro. Ngira ngo abadukurikira babyumvise. Yego. Ikintu cyose Imana yakiri bigifitemo inyungu. Icya mbere ntabwo yakumva isengesho ry'umujura kuko nta nyungu ifite ku muntu wiba. Icya kabiri gusenga ugiye gusambana ntabwo Imana yabangira gutegera amatwi kuko ikintu cyose Imana itegera amatwi yumva ni ikintu cyose ifitemo inyungu nk'uko yabisobanuye isengesho ry'umuntu ugiye kwihana Imana iraryumva kuko ifitemo inyungu z'uko uwo muntu agiye gukizwa agiye kwakira
agakiza rero ntago ndajya kure yiwe nta nubwo twanabitindaho yanabisobanuye byumvikana gusenga kwe kwiza kwa mbere kubaho mu gusenga wiyeza kandi natwe dutegeka gusenga nibyo bya mbere umanza kwikiranura n'Imana kugira ngo Imana yumve ubusabe bwawe ugaca bugufi aho wabashije kujya kure ukabwira ngo mwami mbabarira warangiza nkuko abivuze ugashima Imana ko ibashije kukubabarira warangiza kubaho gusaba Imana warangiza gushima ukazamura isengesho bisaba icyo ugomba gusaba Imana kuko tugiye no muri rusange mu buzima uyu ni umubyeyi wanjye ntabwo guhita musaba nakoze amakosa ibyo yantumye ntabikoze nko mu rugo yahita abyumva ariko cyagihe niba nakoze ikosa nkaza uyu ni papa gapfukama imbere nk'abandi mbabarira papa yamani kubatinda ko bare ntuzongere aho mpabwa avantage yo kumugeza icyifuzo cyanjye nari mfite akacyumba ariko igihe nkimurakaje igihe namukora ikosa atari yampa imbabazi kugira ngo yumve icyo musaba ntabwo byakunda ubwo abantu ngira ngo bumvise yego none urabona hari ijambo ry'Imana cyangwa se hari uko byagenda kose bibiliya iratuyobora sibyo apostol iyo bavuze ngo nakumenye ukiri urusoro guhera ukiri mu nda ya mama cyangwa ukiri mu nda ya nyoko ubwo ni Imana ibivuze ityo hakaba hari umuntu usenga ariko ufite n'imyumvire ivuga ngo uriya muntu uri mu buraya ati wibuke ko Imana yamuremye imuzi kandi yamumenye akiri mu nda ya nyina turaza kuganisha kuri rya sengesho yasenze ibintu ari gukora twavuze ko bidafitiye Imana inyungu kuki muvuga ko bitayifitiye inyungu kandi mu iremwa ry'uwo muntu yari mufite mu ntekerezo zayo ikamenya ikirusoro bivuze ngo ibyo azakora n'ibyo azabamo nta kigiye gutungura Imana ntabwo ariko mubyemera mwebwe uburyo Imana yaremye umuntu yamutandukanije n'inyamaswa n'ibindi biremwa byose yego kuko inyamaswa zimwe kereka izitozwa n'abahanga bize kuzitoza yego zishobora kwirinda gukora ibyo zisanzwe zikora hari inyamaswa zirinda gukora ibyo zisanzwe zikora kuko zatozwa hari n'izikoreshwa ibikora abantu bitewe n'umutoza wazitoje umuntu rero Imana ire mu muntu ntabwo we arinda gutozwa yego umuntu wese aguka azi ikibi n'ikiza niyo mpamvu buriya kubyaha umwana Yesu yaravuze ngo nimureke abana bato basange kuko ubwami bwo mu ijuru ari ubwabo umwana mutoya ntabwo arinda kwezwa ahora yejejwe n'icyaha yakoze ntabwo kibarwa imbere y'Imana yagikoze aguteye icyuma aguteye ibuye akurumye akukoreye iki nakunyari yagukoreye iki byitwa umwana niyo mpamvu uzari bashobora kurira ushobora kurira mu gashwana mu kanya agahita aza akakurira ntarakara ntagira inzika nta siterese niko ateye ariko iyo amaze gukura nkeka ko batangira kuvuga hejuru y'imyaka nka 12 kuva muri za 12 nkeka n'amagereza hano mu Rwanda Nyagatare abagereza y'abana ba igururiro bajya kugururira mw'abana bakoze ibintu bitandukanye ariko ntiwajyana mu mwana w'imyaka 2 cyangwa 3 cyangwa 4 abakiri byakura ntabwo abizi ariko kugenda ukura niko bwa bwenge Imana yashyize mu muntu ugenda bukwereka ikibi cyangwa ikiza nta muntu mukuru yakwica umuntu ngo avuge ngo sinarinzi ko ari icyaha ntawatwara ibintu by'umuntu ngo sinarinzi ko ari icyaha uwo mwuka rero Imana yahumekeye mu muntu niwo mwuka w'ububasha ndetse rw'Imana iri mu muntu imuhumekeramo umwuka ni mu butware bwo gutegeka ibintu byose byo ku isi uwo muntu rero atarajya gusambana azi ko gusambana ari icyaha atarakora ikintu runaka kikidega kibi azi neza ko ari icyaha ndetse azi ko Imana itacyemera anazi neza ko n'amategeko agihana ijambo rushaka kuyihuza ngo nakumenye nkiri urusoro mu nda ya mama ukiri urusoro mu nda ya mama wawe mwereza kuzaba umuhanuzi uhanura amahanga niko Imana yabwiye Yeremiya ndetse hari n'abandi Imana yagiye ibwira amagambo nk'ayo ngayo yaramuremye akiri urusoro imwereza kuzaba umuhanuzi uhanurira amahanga yose ariko ntiyemeye guhanura ntabwo Imana ifata ku gakanu abantu bajye babimenya kuko wanze kuko Imana yakwereje kuyikoroka wanze kuyikorera wirahita ikwica kuko Imana ikubwiye ngo ujyane ubutumwa kuri uyu musozi ukanga kubujyana ngo uracika ukuguru
ahubwo usanga ari amaranga mutima abantu bakoresha ubona umuntu ari umukozi w'Imana ahuye nibazo cyangwa n'utundi n'utundi ati inkoni y'Imana yamukubise ariko inkoni y'Imana niratangira gukubita ahubwo Imana yicaye mu ifite inkoni yayo yicaye mu buntu bwayo mu rukundo rwayo yihanganira ababi n'ababi cyane yihanganira banze kwibuka ubutumwa n'abanze kujya kwikorera ngo idashaka ko hagira n'umuntu n'umwe warimbuka watana umwuka akakubwira ngo garuka wayo umwuka akakubwira wakora ibyo akavuga ati ibyo bintu si ibyawe nicyo rero twabwira abatwumva ni ukuvuga ngo niba mbyumva neza profete ntago wewe wemeranya n'abavuga ko ubuzima barimo ari bw'Imana ibashakamo mu gihe bari gukora ikibi donc urukumva nshobora kugira ino etage twicayemo ariko ino etage nkayigira hari imitwe y'abantu babiri itakiri ku isi kuko nabibanyujijemo kugira nyigire nkabica nkaba nabambura ibyabo donc ingingo zabo nkaba nazigurisha ahantu biradwumva ko hari ibihugu bimwe na bimwe bigurirwamo ingingo z'abantu mu buvuzi n'ibindi bitandukanye cyawe giti ntago nakabwiye abantu ngo iyo niyo nzira Imana yari yarabonye ko nzatunga mino etage iyo ntago ari inzira y'Imana ndumva uri kutubaza ibintu kare nawe uzi ko atari byo njye nshobora kuba mbizi ariko hari umuntu udukurikiye utekereza icyo ndashumangira cyo ntago kuba uri umunyabyaha Imana ibikwanze kuko ijambo riravuga ngo nanga icyo ariko nkakunda umunyabyaha yego icyo gihe Imana nk'uko yabivuze duhora yicaye ku mbabazi impamvu Imana ikuri kukabaho uri umunyabyaha yego kwisaha kwisaha wahinduka yari ibyo byaha niyo mpamvu natwe turi imbere y'aba bantu badukurikiye ntabwo twavuye mu nda za ba mama turabakiranutse ari byo twakoze byari bigomba no kuba niwe Imana ngo umunyabyaha kuba tutakiriho icyo yavuze aposo Imana umumaro wayo yo ntabwo ishaka kugira ngo igire umubare mwinshi w'abantu barimbuka yicaye ku ntebe y'imbabazi niyo mpamvu umuntu akora icyaha ikamwihorera ariko isaha ku isaha yahinduka niyo mpamvu rero kuba umuntu yakoze icyaha si uko Imana imwanga yakora icyaha ariko Imana icyo ishinzwe cyo ni uko uyu muntu yabasha kumugarura akaba yakizwa akakira agakiza turabizi benshi baduha ubuhamya ugasanga umuntu yakoze ibyo ariko agera nyuma arakizwa yamamaza ubutumwa yego bivuga ngo icyo gihe iyi Imana ibayanga abanyabyaha cyagiye ukiri mu byacu butakiriho ariko ijambo riravuga ngo nanga umunyabyaha yego nanga icyaha nakunda umunyabyaha impamvu ikunda umunyabyaha ni iki umunyabyaha iyo ukora ibyaha uracara umukandida wo kuba wakwakira Kristo yego uracara umukandida wo kuba wava mu ibyo byaha ntabwo yabashi Imana abashyigikiye mu byaha ubwo aravuze ati nkunda umunyabyaha kubera ko ndacamushakisha kuba namuhindura isaha ku isaha yahinduka rero kuba wishe umuntu kubaka iwe etaje ntabwo ari inzira y'Imana kwa kuntu umunyine ari muri cyage muri ya gahunda y'ibyaha kandi nk'uko yabivuze hari icyo wavuze ngo nakumenya kera nyine twese iratuzi Imana nawe ukora ibyaha Imana irakuzi kuko wabayeho ku bushake bw'Imana nakumenye kera ariko nubwo Imana yakwejeje wenda wakoze ibyo itakuremeye ariko irakuzi ejo ku isaha yakugarura ukongera ukajya muri bimwe yakwejereje ukiri mu nda ya mama wawe ngaruke kuri bibiri bivuga neza zaburi y'umunani iyo usomye zaburi y'umunani umuntu wa gatandatu uravuga ngo umuntu ni iki kumwibuka hakaba ngo wenze kumugira nk'imana habura hato biva ngo umuntu imana amukoranye ubuhanga burenze ibindi biremwa byose niyo mpamvu imana ihora yita ku muntu yari vati saa ku isa uyu muntu nubwo yakoze amakosa nubwo yarengereye ejo yahinduka yaba umuntu muzima yagira ate iyo Imana ikunda kuba yava n'abanyabyaha iyo usomye birusanga uwo bita Pawulo yakoze ibyaha byinshi ariko iyo ugiye muri rusanga inzandiko nyinshi zaranditswe na Pawulo abwiriza ubutumwa kandi bwa mbere ari umunyabyaha arenganya ubwoko bw'Imana bivuga ngo ariko Imana arimufite nk'umuntu w'umunyabyaha isaha ku isaha ugomba guhura n'imbabazi z'Imana akaba yahinduka akava mu byo arimo ndetse akakira umwami n'umukiza yes turaza no kugera ku muhamagaro mu kandi kanya muze kumbwira nimba uburyo murimo ari ubwo mwahisemo cyangwa ari uko Imana yabashakaga kugira ngo tuze kumva ko uwo muntu uri aho ngaho ubikora igihe kirekire ndetse agapfa ati nabirimo twumve nimba hari inyungu Imana ibifite mu banyabyaha ku buryo bo itabashaka ngo ibakure aho ngaho reka twigire aha ngaho imbaraga zo gusenga ku buzima bwa muntu cyangwa se mu buzima tubayemo bwa buri munsi imbaraga zirimo gusenga neza okay imbaraga zo gusenga umumaro w'izo mbaraga yego ukora
iby'imbaraga za mubiri zitashobora gukora imbaraga zo gusenga umumaro wazo uhindura iby'intekerezo zawe zitagira zite zitahindura imbaraga zo gusenga rero turakoresha bibiliya nkunda kujya muri ya cyane kuko nshobora kuvuga ibyanjye ariko iyo nkoresha ibyanditswe byera biduha umurongo muzima ndahera ku ntambara ya Siriya ndetse n'Abisirayeli iriya ntambara ndakeka Isirayeli yakoresha imbaraga zayo zose zo kuba yarwanya Abasirayeli ariko irabananirwa Siriya ikoroneza Isirayeli ariko imbaraga zo gusenga z'umugaragu w'Imana bita Elisa wibuke neza ko arizo zahagaritse iriya ntambara bakoresheje ubuhanga bwabo turi ku mbaraga zo gusenga ndatanga urugero rufatika abantu bajye muri bibiliya barabibona barasanga ari nawo muroho tugomba kwerekana Elisa akoresha ububasha bwo gusenga rimwe akajya burira umwami wa Isirayeli akoresheje iki gusenga kandi ngo kiriya gihugu cya gifite intasi gifite inzego zose zubatse ariko mu buryo bwo gusenga mu buryo bwo guhishurirwa mu buryo bw'iyerekwa yagiraga akabona imigambi ya Siriya ifite kuri Isirayeli akaba ari n'umwe ituma ku mwami wa Isirayeli kugeza naho izi ndambara zarangijwe no kwerekwa kwa Elisa n'amasengesho yasengaga rero izo ni imbaraga zo gusenga aho niho bigaragaza ko imbaraga zo gusenga zikora ibirenze iby'imbaraga za kimuntu zagira zite zakora rero aho birashoboka bigira bite njye kaze nkubwire nditangaho nk'urugero imbaraga zo gusenga aho nanabishimangira no gatoto twagira kuri aposto njyewe narafunze nkatirwa imyaka 10 yego sinari mfite ububasha kuko nari ndi umukene pe n'iwacu udafite ubushobozi sinari mfite n'ububasha wo kuba nakwigura urupapuro rwo kwandikira ubujurire n'urupapuro rwa 20 ntabwo nashobora kugera kuba narugura ariko igihe rwabonekeye ndandika bujurire ntibwaboneka ariko ngeze muri gereza ndahinduka nk'uko twabivuze ninjira mu gakiza ndasenga kujya kutuvuga umumaro wo gusenga wahinduwe nande nahinduwe na kuhindurwa ndibuka neza nivuga ubutumwa ryabereye kuri gereza habwiriza umugabo bita Dogo Gashagaza ngira ngo n'umushumba w'Ivantane Kabuga baza muri gereza barabwiriza babwirije rya jambo rimfataho kandi nje muri gereza ndi umunyabyaha umva imbaraga zo gusenga rya jambo abwiriza rinkoraho rinkozeho mba mu bantu yahamagaye bo gukizwa mba mu ba mbere andamburaho ibiganza aransengera nsubira muri gereza umutima wanjye wahindutse ubwo nanjye kuko namaje kuba icyaremwe gisha navuye muri bya byaha nkomeza gusenga kwa gusenga kwanjye imbaraga zo gusenga nizo turiho uko bukene uko ukwezi gushize ukundi hagenda naguka uko nyena nsenga niko Imana igenda igira ite yagura ubuzima bwanjye kugezaho no gusenga kwanjye kwageze kuri dosiye yanjye ubutabera burongera burampamagaza njya mu rukiko bita hoto ku rugereko rukuru rwa Musanze nsubira kuburana ariko cyane cyane nsanga ari zambaraga z'amasengesho zatumye nongera gusubira mu rukiko ndaburana ndetse n'ubutabera nabwo nkomeza gusaba imbabazi nabwo Imana irabukoresha ndababarira muri gereza se nta bantu barimo wabonye batakiriye agakiza nk'uko ubyita ko wakiriye agakiza basenze batasengaga bagiye kuburana bagataha barahari yego barahari ariko buri wese ngo izo mbaraga zuzita iki izo mbaraga zuzita izi ariko uzi ko ushobora kuba udasenga ariko ukagira abandi bagusenge ikindi cya kabiri hari igihe Imana inagucura kubera ko ikigufitiye amahirwe kugira ngo ikwereke inagukunda nkuko twagaragaje ko nubwo bakora ibyo ariko Imana igira ite irabakunda yacarikiye ku ntebe y'imbabazi n'urukundo rwayo njyewe wambaje imbaraga zo gusenga wishaka kuzigara njye ndakwereka ko arizo zakoze rero wishaka undi kumva ushaka no kuzipfobya kandi uzibaza urumva ushaka kuzipfobya kugira ngo ugaragaze ko hari n'ababayeho atari imbaraga zo gusenga ushobora kuba uriho ngende umunyamakuru umva kanze ngwija nkubwire ijambo rivuga ngo iki ngo numvishe gusenga kwawe ariko Imana ibwira Hezekiya iramubwira ngo ndagukije ariko nzagukizanya n'iki n'uyu murwa yasenze ari umwe ariko umurwa wose ubigiremo amahirwe ushobora gusenga muri gereza ndi umuntu umwe yego bigakiza ariko amasengesho yanjye akagera kuri aposto akamugirira umumaro
uranyumva neza yarapfukanye ngo yerekere ivure atakambira uwiteka yego imana iramwumva imuhya kubaho imyaka 15 yamasengesho ye ntiyabigembo cy'imyaka 15 irangira ngo nzabakizanya n'uyu murwa nzabarinda inkota y'umwami wa shuri nzabarinda yasenza rumwe aratabawe ariko rya sengesho rye rigize imbaraga zo kurinda n'abandi bantu batasenze yego Apostle turafosa ngane wewe imbaraga zo gusenga kucyawe giti Bibiliya iravuga mu itangiriro uni habone ku muntu umwe mu mutugudu yes usenga yego sizarimbura amasengesho yanjye ntiyakagombye kuba amasengesho y'uburinzi bw'urugo rwanjye yego amasengesho n'uburinzi ku muntu wese usenga nuburinzi burinda ibyo ukora ukarinda ibitero bya satani mu kazi amasengesho nk'uburinzi burinda ibitero bya satani mu rugo amasengesho nk'uburinzi burinda igihugu amasengesho nk'uburinzi uri hejuru y'uburinzi bw'ingabo uri hejuru y'uburinzi bw'igipolisi uri hejuru y'uburinzi bwa guverinoma kuko abo bose iyo batewe byakomeye abami baravuga ngo nimusenge Imana yego amasengesho nk'intwaro zikura turabona nini newe Imana igiye kurimbura nini newe umwami amenya ko nta ingabo zitabishobora n'igisirikare n'igipolisi abango noneho nta kindi gisigaye yes amatungo muyafungira na senge abami n'abakomangoma bisenge na waragenda ajya mu nzu yambara ibigunira kuramo imyenda y'icyoro yambara ibiciriritse arasenga Imana ikuraho ibyaha amasengesho rero ntabwo iyo tuvuga gusenga tubago nasengiye akazi gusa nasengiye iki mu mudugudu umwe hari umuntu usenga umudugudu uhabwa umugisha ibyago by'umuntu udasenga arabyungura iki Imana kuko tubonye ko umuntu usenga Imana imukuraho ibyago tubanze tuvuge inyungu ku muntu usenga yego tubanze ko tuvuge inyungu z'umuntu usenga hama tuvuge n'ibyago by'udasenga yego umuntu usenga birabago nta kintu na kimwe kizaba yego kumukiranutsi nta kimubwi yes icyo nicyo cyane inyungu ya mbere umuntu usenga nuko uba ufite connection n'Imana connection n'Imana kuburyo umenya amakuru yes yego njya gufunga Imana yarabimbiye abarozi bandoga mbizi yego handi ushobora no kubana n'Imana wakwinjira mu modoka yego Imana ikakubwira ngo ntugende muri iyo modoka wakora impanuka gukora urakora impanuka yego yusenga wumva ibyo abandi batumva ukamenya ibyo abandi badatekereza ugakontorora byose abadayimoni bakagutinya yego kandi bivuga ngo satani rwazerera hose ashaka kuwacumbiye yesu hama rero ikindi amasengesho ntabwo akora mu gihe usenze gusa amasengesho ushobora no kuyashyira mu bubiko yego akazakora ikindi gihe mu buhe buryo ubwo niko muri Bibiri ivuga muri naho mu gitabo cyandaho ngo ni mwivomera amazi ahagije muzakoresha mu gihe cyo kugota yego mbasha kuba muri ibi bihe nta kazi keshi mfite umwanya wo gusenga uyu mwaka nkawo amasengesho nkasenga nkuzu ayo masengesho nkaze yakoresha mu mwaka nzaba mfite akazi kuko nafite umwanya wo gusenga umwaka ukazarangira mfite ibihe byiza nkoresha mu bubiko bwanjye hanyuma ikindi amasengesho atera ubwiza umuntu usenga agira ubwiza yego amasengesho atera feva feva igatera igitinyiro kigahindura ubuzima kigakurura amafaranga kigakurura igitinyiro kigakurura ubuzima bwose umuntu usenga rero aratungurana uyu munsi wamubona asa nabije ukamubona asa neza wamubona akenye amasengesho agakurura ubukire wamubona asuzuguritse amasengesho agakurura feva akaba icyubahiro urumva ko gusenga izo zose ni inyungu zo gusenga umuntu usenga agira igitinyiro ntiwamuvogera niyo mpamvu wa mugaragu wa Elisa yabyutse mu itorero aravuga ati databuja turapfuye akangutse amurambika ikiganza ku ruhanga aravuga ati ariko uzi uburinzi bundiho z'ingabo zituriho imodoka zacu turi mu nzira ziba zirihinga abana bacu baba barihinga bakina n'abandi mu kibuga bacu barinzwe ingo zacu ziba zirinzwe aho ibyacu biba birinzwe ni hahandi biba bivuga wenda ukagira ngo abantu bikurura bagahindura bakahindura habo ngo nibaca mu maso
ntacyo azabatwara nibaca mu rero ntuzabatwara abantu Imana ibwira ni abanyamasengesho uzaguhagurukira ugahagurukira umunyamasengesho muzabahagurukira munyuze mu nzira imwe imbaraga z'amasengesho zizabakubitira mu nzira zirindwi mwirukanke muhungu yes izo ni inyungu z'umuntu se baraka reka nkubwire ushaka kugurisha inzu ukagurisha imodoka ukagurisha uruganda wirukanka ku gakecuru ugasenga imana bikazashira utagashoboye ushaka kugambanira umuntu ukumva ko umurangije kwishyari ry'ibyo akora kugira ngo arangire ave mu kibuga ariko kuko asenga imana ukaziruka nkawe uzi ko umurangije ahubwo ukarangira isengesho ryirukana umuntu mu ntebe yari yicayemo utahagiye ngo urwane nawe isengesho rikwishyuriza utagiye kuri ribu isengesho ryirukana abagome n'abagambanyi baguhagurukiye rigufungura muri gereza imana ikavuga yuko igufunguye wasenze abacamanza na bametere batarambara imyenda ngo bace urubanza none se apostle izi manza tubona z'abarokore n'abatizera imana inde ibyo ntabwo ari byo dusanzwe kuvugaho ega ubasha gutinda n'ahantu habi wanatinda ku itsete utunguka kugira ngo imana ikwigishe wanatinda muri gereza ufunzwe kugira ngo imana ikwigishe hari ahantu dushobora gutinda imana ibifitemo inyungu kwe tuwatinda kuko Imana ihafite inyungu yego ntabwo tuwatinda kuko Imana idafite inyungu ingorane rero noneho igihombo ku muntu udasenga ibije byose biramutunga ibije byose bikwikubita mu maso mu buhanga bw'Imana yakoze ijisho irangije ishyiraho ibigohe kera nigeze kwiyogoshesha ibigohe ndiherera ndabikata ibi byose ibyo hasi n'ibyo hejuru nibyo wabyikoreye ndiherera rwose ndiherera ndi umwana ndagira inka ibi bigohe ndabyogosha n'urwembe n'ibi ndabikata byose ariko sinari nkazi ariko ingorane nahuye nazo muri icyo cyumweru ibi bigohe hari utwanda tutabasha kubona utwo twanda tutabasha kubona biriho Imana yabikoranye ikoranabuhanga biriho sumaka niyo mpamvu ijisho ridatokoba hari utuntu twuza tw'imyanda tugahera mu bigohe ntitubibone ama nari ngiye gupfa mu kanya ibintu byose byarazaga bikinjiramo sijye wabonye ibigohe bimera umuntu rero usenga nawe hari ibintu bitamwinjiramo badayimoni baraza baca ku muntu atuye arasenga bagera ku udasenga afatwa mbiri afatwa mbiri n'abaroza afatwa mbiri n'abapfumu afatwa mbiri n'ibyago abameze nka ka gatapi bashyira imbere y'inzu z'abakire umuntu wese ukageze harihanaga ariko umuntu usenga niyo yegera twakwigisha abantu gusenga rero naho kudasenga ni ingorane kandi noneho no gusenga hari ibibanziriza gusenga umuntu arabanza akihana ibyaha agakizwa akavuka ubwa kabiri noneho rero ariko isengesho ry'umwami wacu Yesu yavuze ijambo rikomeye ngo bibe nimusenga ni nuko nimusenga mucika muti data wa twese izina ryawe ryubakwa amasengesho dusaba ko dukuramo imbaraga zituma twubahisha imana utubabarira imyenda yacu nkuko natwe tubabarira abayiducumuyeho mu masengesho iyo turi mu masengesho turababarira hari ibintu by'ibyaha batugiriye n'aba baturwanyije baduhemukiye batugambanye badukoreye ibintu byose iyo wasenze imana irakubwira ngo birenge n'abana b'abantu n'abagome babarihe si byo ntuduhane mu bitwoshye mu masengesho hari ibintu bikurura bidukurura bishaka kutugusha no kutwica ibyo byose iyo twasenze natwe twakira imbaraga zo kudakururwa n'isi n'umubiri hanyuma hari aho Yesu yavuze ngo ibyo ushaka bibe mu isengesho ry'umwami wacu Yesu Kristo dawuri mwiza ibyo ushaka biba ari byo bibi mu masengesho tubwira imana ngo ibyo ishaka biba ari byo bigira gute niba ushatse ko tujya muri gereza niba ushatse ko tubaho mu buzima butandukanye niba ushatse ko ibyago bitugeraho kuko twasenze biratugeraho ariko ntabwo tureka imana ntituyihakana kuko twasenze turakoresha za mbaraga ziri muri sitoke kuva wakiza wakizwa wakakira Yesu nk'umwami n'umukiza wawe hari igihe wigeze usenga ukaba ubyita nabi ko iryo sengesho warisenze nabi cyangwa se hari igihe cyawe wita ko wasenze nabi
hari giye bibaho igihe umuntu ashobora kwibeshya ko yasenze nabi nicyagiye wagiye ukwiherera ahantu ndavuga wowe uya ubwo nange ndikubwira bose ndikubwira bose abaza kumva iki kiganiro nange ndimo yego hari giye ujya ushaka kuba wende ufite n'ikibazo kideni ukafata amasengesho y'iminsi itatu ugasenga usaba ko Imana ikwishyurira ideni wahava nyirinzaho ugakagusohora akakwirukana Satani umurimo we ni ukukubwira ngo wasenze nabi yego nubwo ririya deni ritishyuwe ndetse unashoje amasengesho ugahura n'ikibazo isengesho ryo ryumvikanye muri rya sengesho urakuramo imbaraga zo kwihanganira cya kigeragezo muri rya sengesho ukuyemo hari icyo ushyize muri stock yawe uzakoresha icya gatatu Imana yumvise ntigushubije ngo kwishyurira inzu ariko wase Imana nyishyurira Imana wazambaye iki kigeragezo kikarangira Imana ishimye ko ikigeragezo gishyushya ariko hirya ya rya sengesho wihanganye Imana iguha n'inzu yawe nibyo reka ena mvugeho nshako bwira baraka kubura umunyamasengesho ntibikuru kutagira ibibazo yego icyo wende cyumve neza icyo bitandukaniye ku munyamasengesho no gasenga imana ifite ikintu igukavaringira mico kibazo ukakibamo umuntu akagira ikibazo ari umunyamasengesho ariko mwahura munzi ukabona nta kibazo agize ate afite yego kuko imana ifite ko irinda abantu bayo nkuko apostle yivuze yaravuze ngo nta kizaba kuntore zanje nazimenyesheje rero kubura umunyamasengesho kubura umurokore unakijijwe ntibikuro guhura n'ibibazo i feva tugira cyangwa ibyiza tugira mwibyo yuko imana iturindira muri cya kibazo ico bita kuturindiramo ikanadukomeza none kwihangana wenda twagiye twatangije titre ivuga kuvuga imbaraga z'amasengesho nizo twari tugomba no kuvuga cyane kugaragaza ibyo amasengesho akora no kugaragaza uburyo amasengesho ukora ibi ukora ibindi byananiranye yatanze urugero kuba uri muri gereza ugasenga nta mwene nyo kureba nta bantu rero imanika kuvuga ngo ndagucuye izo ni imbaraga zo gusenga none kanabivuga nkuko abivuze metere wawe atari muri dosiye yawe n'igihe cyo kuburana kitari cyagira gite kitari cyagira nta nasinyasi ufite yo kuvuga ngo subira mu rukiko ariko wasenga imana kuvuga ngo mwana wanjye nzagukura izo nizo mbaraga z'amasengesho imbaraga z'amasengesho ukuntu ziruta abantu ubu ushobora kuba tuvukana uri Amerika kanguwe nk'urugero yego akagira ushaka kugukubita yego ndi hano muri Afurika kugutabara mu Rwanda bishobora kutaboneka ariko ushobora kuba ngo ndarwaye kaza muri sengesho uri muri Amerika bikagera aho ngaho uri ukaba wabasha kugira gute gukira Imana idufashe kandi itugire neza twavuga imbaraga zo gusenga noneho ikindi nshaka kuvuga ku mbaraga zo gusenga yego ndakoresha ibyanditswe byera nk'uko yabivuze gusenga guhindura n'ubuzima bibivuga neza mu Baroma 2:7 bakandura ngo abashaka ubwiza n'icyubahiro no kudapfa babishakisha gukora ibyiza badacogora muri kwa gusenga nunakora neza Imana izaguha icyubahiro izakugira mwiza nk'uko anabivuze imigani 22:4 uravuga ngo uwicisha bugufi akubaha Uwiteka muri kwa gusenga kwawe ingororano ze ni ubukire n'icyubahiro n'ubugingo bugira bute buhora urumva mu mibereho ya buzima gusenga uduhindura uko tutari turi gusenga bigutera kubaho utubahaga gusenga bituma winjira hantu utakwiriye kugira gute kwinjira inyungu zo gusenga rero kangaruke muri rya sengesho ryo kuba usenze ukisengera ugasengera aho utuye ugasengera igihugu uko niryo sengesho rikora iryo sengesho ubundi ijambo ry'abantu nujya gusenga ntukiherezeho gusa niba narangije gusengera njyewe sekazuba urugo rwanjye n'umuryango ni nibuke n'abandi nibuke abari mu magereza nibuke abarwayi nibuke abantu bari mu mpande zitandukanye iryo niryo sengesho Imana ishaka wenda kantange nka poso tundi kumwe nawe ndamwubaha ndagirana nshobora kuba ntaramusuye mageragere ariko undi mu majyaruguru nanasenga nkibuka ko dufite umukozi w'Imana ufunze wenda sinshaka kugaragaza ko namusengeye ariko izo ni indangagaciro z'umuntu usenga kandi wahamagawe n'Imana kaba ngo Mana umugaragu wawe
mureba hari nitwenda kubona tuzamugushimira none uyu munsi twicaranye nawe niba narasenze rero azo nizambaraga zo gusenga aho yarasenze natwe turasenga rero niryo sengesha imana yumva nibwo butware imana ihagaciro gusenga utihereje ho gusa ndetse nkuko abivuze niyo unasengura natinu iyo wamaje kumenya ko ukora urubahwa muri karitsi urubahwa ndibuka rimwe abantu babikurikiye n'abaradukurikiye bakorekera bakurikira divayibu na baraka tugeze gusenga turi mu giterane mu canika turasenga ico gihe umupaka wa canika wari ufunze ijwi ry'imana aramanuka ruvuga ngo kubwo gusenga kwanyu funguye umupaka wasanga n'uwasengeye n'abasenze cyane atari n'abantu wenda bambu bafite ubucuruzi bwambukanye imipaka ariko kubwo gusenge icyifuzo kiri rusange imana iramanuka turi gusenga kubwo gusenga kwanyu funguye imipaka y'u Rwanda na Uganda kandi kuko hashize amezi abiri irafunguka kwa gusenga zambaraga zo gusenga zambaraga zo kuvuga ngo mana rinda igihugu cyacu rinda abayobozi warangije kwisengera abanyarwanda amahoro rero isengesho rifite imbaraga zisumbi ubundi bubasha bwose wumva twemera ko hari ibikorwa hari ibintu biba abantu batasenze yego umuntu ararwara akajya kwa muganga imiti yakozwe n'abanyabwenge ikamukiza hari n'imiti yakozwe n'abanyabwenge basenze hari abantu bize imana yahaye ubwenge bagomba hayi ubwenge basenze imana irababwira gomba hayi ubwenge ubwo bwenge imana yabahaye bwakoze imiti zavura abantu ku isi hari n'abantu basenze cyangwa se batanasenze imana yababwira gomba hayi ubwenge bwo gukura imbunda zizarinda isi n'ibihugu kuko barabikora byubaka umutekano ku isi ariko iyo bavuga hari rero hari ikintu bavuga ati jyewe sinsenga ukabona ushobora gucuruza imiryango ibiri irebana rwose usenga undi adasenga akajya yirirwa yora amafaranga wowe ukayakora kandi usenga usenga rimwe na rimwe ukumva n'ijwi rikubwira ngo gusenga bimaze iki gusenga ntabwo ari inyungu z'aka kanya nta nubwo nkwiriye kujya mu nzu y'imana ngo ngiye gufata amasengesho y'iminsi itatu imana ntitansubiza ntabwo nzataha uzataha kuko ibyo nagiye mbikora nkajya mu nzu mwifungira ngo mana ndavaho umpaye amafaranga ataha ntayabura ariko ikambwira ngo nzayagura nkayafata itatu irindwi nkabwira ngo mana nzavaho umpaye icyo gukora ntibibi kuko imana itureba aho tutareba iyo mvuye mu rugo umwana arambwira ati unzanire biswi unzanire amandazi unzanire shokora unzanire ibinini unzanire ururabyo unzanire igipupe ariko njyewe iyo ntashye mpitamo iby'umwana wanjye akeneye nkavuga ngo mbere ya ari shokora n'umugati yakenewe iki reka n'ahandi shokora n'ahandi umukati ni nako rero mu masengesho yacu dusenga imana ibona y'ubupfapfa adakeneye hari ibyo dusenga ari irari ryacu icyampa imodoka baraka ntazongere kunsuzugura icyangiza nanjye aha n'aha rimwe aho imana ikabona twishoye no mu bizatwica no mu bizatwicisha imana idafitemo inyungu imana ikadukumira rero nk'aba mugabo agiye kuvuma abisiraheli yicara ku ndogobe marayika yagaraye imbere ashaka kumwica indogobe iramubona wakajya kumwica indogobe iri kumuhungisha reka mubwire ngo ibyo byose rero bigira gute bibaho muri uko kubaho rero igikenewe ni iki ni uko umuntu bakagombye gutandukanya umuntu wese inyungu z'umuntu mu masengesho n'inyungu z'imana kuba udasenga ukaba ufite ibintu wisuzugura amasengesho hari iyindi sikari utaragira hari n'ubundi bwenge utazi hari n'ibindi utazi amasengesho rero baba ari abami ari ibikomangoma ari ibikomeye biraba ngo amavi yose azapfukamira imana ay'abami ay'ibikomangoma ay'abakomeye ay'aboroheje ayo mavi yose azapfukame akwiriye gupfukama agasenga imana dusenga imana tuyishimira ko yaturemye tuyihimbariza ibyo yakoze ibyo yadukoreye ibiremwa ibyo yakoresheje ubwenge bwayo ni nacyo imana yaduhamagariye ntabwo nkwiriye gusenga nsaba nsaba amafaranga nsaba icyubahiro nsaba ibindi ahubwo ari no kujya gusenga ngo mana ni we nyiri ibiremwa ni we waremye byose ni wowe ubashije ibyo nigira byose burya ni wowe icyo ni cyo gikwiye
gikwiriye kudutera gusenga ikindi ndibuka rimwe narasenze nsaba Imana ibiryo kuko abivuze fata ibihe by'iminsi ibiri yego kandi nari mfite inzara ikomeye cyane kandi Imana yari yaramenye ngo ndagukunda yego mu gihe nasengaga nsaba Imana ibiryo njya gusogereza ahantu amasengesho urumva ngiye kubwa inzara n'umubabaro no kuba ndi umukozi w'Imana yego inzara mu rugo ariko ndi gusenga nsaba ibiryo ndibuka rimwe njya gusogereza ndamasengesho umukecuru koko yahise yuzura umwuka arambwira ngo umva mugaragu wanjye uko Imana ikubwiye amasengesho yawe yarumvise ati Imana ikije inzara mu rugo rwawe ubwo ku bwanjye n'imitekereze ntekereza ko nasanga ibiryo byageze mu rugo nageze mu rugo turongera turaburara turongera ndabwirirwa urumva ku bwanjye nasengaga nsaba Imana ibiryo none ngeze nayo mbwira ngo humura ngo Imana isezereye inzara ngeze mu rugo ndongeye ndaburara y'amasengesho yanjye rero natabarimo kwihangana ndamenya ko Imana idashoboye icya mbere no mu gusenga bigusaba kwihangana bundi ibintu bidusaba twe twamagawe n'Imana niba uri umunyamasengesho saba imbaraga zo kwihangana kuko no mu Bisirayeli abantu benshi bashiriye mu nzira kubera ko batihanganye nta kwihangana bagize babonaga ibyiza ko kanya mu kanya bahura n'ibibi bakibagirwa kwihangana ntibagire kwihangana rero biradusaba no mu gusenga kwacu kuba uri gusenga kuko avuze ari ugusenga usaba hari no gusenga ushima kubera amasengesho ngira mani nareba ubuzima bwanjye aho Imana yamvanye naho ngeze nkakura amasengesho kuba ngo Mana ndagushimira ibyo ugasanga nsogeje isengesho ntacyo nsabye kuko ni kuba ngo Mana ndagushimira ko ubuzima bwa sekazuba bumeze nka gutya ntabwo abantu bose basenga ariko bari kangwa Mana duhe Mana duhe kuko nubwo waba utunze indege ukeneye n'ibindi byo kubona ariko hari n'umuntu unyurwa akavuga ati uyu munsi ndasenga isengesho ryo gushimira Imana rero icyo nzi cyo kuko twabivuze ku mbaraga z'amasengesho Imana iyo uyisenze ukagira kwihangana ukagira kwizera iguha icyo umutima udatekereza n'icyo ubuzima bwe budatekereza kuko hari nk'ibyo twagiye tubona bivuye mu masengesho twe muri mayindi yacu tutigeze dutekereza n'ubuzima tuba turimo wareba foromire y'ubuzima bwawe ugasanga nta handi byaturutse no gusenga Imana none ikintu kimwe umuntu yakibaza hari umuntu uguhamagara ngo uzansenge sibyo ntabwo ari twese dufite ububasha bwo gusenga ko hari umuntu uguhamagara ngo uzansengere bimeze nabi uzansengere hari ibyo nshaka ntabwo twese dufite ububasha bwo kwisengera twese dufite ububasha bwo gusenga ariko mu mbaraga ntabwo tunganya imbaraga urugero ndatanga ku bantu badukurikiye ndatanga urugero nko ku gisirikare igisirikare baba bambaye iniforume imwe mu mujyi wabo nabambaye iniforume bose ni abasirikare ariko umenye si bumwe hari umuntu urasa imbunda ntoya akaba ariyo mbunda ye hari n'uwo bavuga ngo uyu muntu ngo arasa ibibunda binini cyangwa bavuga ngo uyu muntu ni intwari ngo afite tageti cyangwa afite ubumenyi rero Imana uko igenda igira no gusenga no mu muhamagaro hari ibyo ushoboye barakadashoboye ni ukuri kaba nagera iwawe ibyo umaze igihe usenga bidashoboka nje nahagera ngasenga bikagira bite bigashoboka none se abantu ntibavaga mu midugudu zabo kandi bose ari ubwoko bw'Imana bakajya gushaka Samweli Rama none Samweli yari umuntu nkabo ariko Samweli afite icyerekezo akoreramo afite uko connection n'Imana ntabwo abantu bose bazi gusenga ariko turarutanwa njye kaze ng'urugero sindamuvuga kuko njye nakuze ndi umunyamasengesho ndi umwinginzi no muri gereza barabizi impano yanjye ariyo gusenga gusengera ibintu ariyo gahunda yanjye ndakika impano y'ubuhanuzi yanaje nyuma yo kuba umwinginzi wo gusenga no gusenya no gusengera indwara ubundi nasenga gusa ibyanjye byari byo gusenga guhanura biza nyuma ariko nibuka umuntu umwe igeze kumbwira ngo mwaka ufite impano ngo uze unsengere ngo hari akamodoka mfite yari n'umupasiteri ukomeye hari akamodoka mfite kabayo karanduza ugasengere kandi koko yahoraga agasengera n'icyifuzo kandi njyewe njye kugasengera
ndikugenda n'amaguru no kubona 500 yo gutega nibibazo nibibazo ngezewe ngeze muri office ndasenga nsenze hashize iminsi 5 gusa bahita bamuhamagara batari umuzungu usubiye waba afite jipe voice iki uwaje gusengera ya modoka yari ishaje we yaje ari kuguza 500 yo kugira ngo abashe kugera ku muntu umuhamagaye rero twese turasenga ariko buri wese afite imana biri byanditse neza ngo bamwe nabagize abahanuzi abandi bagira bunge apostle ashobora kuba afite impano yo kuba yobora abantu neza muri gahunda y'Imana mushizemo impano yo kuyobora abantu neza ariko adafite impano yo kuba yahanura rero nkuko arwimbajije twese ese nta wasenga ngo yigere oya oya twese turasenga kuko nabwo rugero rw'igisirikare samwe hetse imbuna ntoya undahetse nini uri uhetse nini rero amuzi mu bushobozi bwo kurashishira mbunda nini apostle apostle nari mvuze ntese apostle yego nari mvuze ntese kuki usanga rimwe na rimwe umuntu aguhamagaye ngo nsengera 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 ntago twese dufite ubwo basha bwo kwisengera ku buryo umuntu ahamagara abamusengera cyangwa ahamagaza undi kugira ngo amusengere wacu twari duturanye n'umugabo witwa Ntawigira ye Imana uburyo yubatse ibintu byayo yabiteguye mu bumwe mu bumwe ndetse no mu mico yacu wajya babangwa ababiri barutumwe yego Bibiliya rero iryo jambo ricanga abantu benshi bamwe bati umwenda ukingirije ahera cyane watabutsemo kabiri nutabuke kuko wanatabutsemo kabiri buri muntu wese yasenze arumva ariko Imana yagishyiraho inzego inzego buri wese ashobora kugira icyiciro abarizwamo uko ugenda ubana n'Imana niko igenda igufungurira umuryango yes umenya amabanga yayo amahame yayo amahame yayo mu ijambo amahame yayo mu masengesho cyo wakubahiriza amasengesho akumva vuba uyarwa n'intamba mu rwego rw'umwuka experience ni ikintu gikomeye kugira no mu Mana ibaho n'itorero ushobora kujya kurishinga bisaba kubanza kureba ufite experience mu kuyashinga kugira kuko hari amakosa aba yarakoze akamugiraho ingaruka batakongera gukora mu Mana rero buri muntu wese yakwisengera ariko hariho n'abantu babisigiwe hari abasigiwe kubwiriza hari abasigiwe gusenga hari abo Imana yahaye impano zo gukora ibitangaza hari abafite Pawulo avuga iby'impano hari abafite impano zo gukiza indwara yagusengera ugakira indwara afite impano y'ubuhanuzi yagusengera afite impano z'uburondozi wowe usenga utazi ikibazo ufite we yagusengera yakibonye Imana yakimwereka kwirukana dayimoni utayibona no kwirukana uyiri uzaho yaturutse wenda ntanga urugero bijya bibaho ngira nko mu iterano ngiye kubwiriza abantu ari bazima watangira wabwiriza ukabona umuntu arahagurutse akavuza induru ati ndafuye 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 dayimoni ati yongwaranyije cyangwa se kazuba aranyije ariko ni mu rusengero rw'ahantu bagutumiye n'ubundi uwo muntu asanzwe ari mu rusengero yicara imbere ya pasiteri wiwe atanga icya cumi n'amaturo ariko pasiteri ntazi ko uwo muntu arimo abadayimoni ariko kuko dayimoni zakenetse uwo mupasiteri wiwe n'abanyamasengesho bari aho zirabasuzugura hakwinjira wa muntu uriho imbaraga z'Imana yatangira kubwiriza dayimoni zigasha zikabwirira kuko umuntu arahagurutse ari kumwe dayimoni zivuyemo zivugije induru uriya muntu yasigiye kwirukana abadayimoni uriya muntu yasigiye kubwira no kubwiriza bibaho hari umuntu ufata mikorofone yavuga gusa ukabona abadayimoni bavuye mu hantu iteraniro rirazamutse mu by'ukuri rero mu mahame y'Imana iyo watangiye kugera ku rwego rwowe nta muntu wagusenge ngo nta muntu waguhanuri ngo nawe wigererayo ni bimwe mu bimenyetso byo kuba ibimenyetso byo kuba kuko ikara abakurikira baze kubigerageza barebe uze gufata imbabu riri kwawe ukure mu ikara rimwe riri kugurumana cyane urishyire hanze y'imbabu rirahita rizima mu rusengero y'abantu bahuye umwe azana indirimbo umwe akazana ijambo undi akazana ubami undi akazana ubashi undi akazana akadiho bya bindi byose bigakora ubumwe bwa bumwe bugakora ububyutse
bwa mwe bugakora amasengesho amasengesho agakora ubyutse ubyutse bugakora ibitangaza bya bitangaza ngo hari ahantu hari ubyutse hari imbaraga ukiba bangwa hari ahantu hari ubyutse hari ari icyumba gifite ubyutse hari ari itoro rifite ubyutse pastor afite ubyutse ntabwo ari ubwiwe gusa kuko ubyutse bwa ku muntu ukaba ahantu no kubana ahubwo pastor wahafite ubujyaga imbere y'iteraniro abakristo bakamwemera abanyamasengesho bakamwemera bamwingingira abahanuzi bakamwemera yavuga mena bose bakamena nta bice nta cyari nta bugome bya bitangaza bikamanuka umwuka wo gukira no kubuhura niyo mpamvu uzasanga iyo ahantu hamaze kumenyekana ko ari pastor Imana ikoresha cyane abakristo bakizera ko pastor wabo Imana imukoresha cyane n'abahaza bashyitsi bakizera ko Imana imukoresha cyane nahanyuze naba ari kubwirizaho n'abantu bose bameze gutya nanjye yamvugaho nanjye yampanurira nanjye yambwira uko bimeze gutya wa mupasoro kuko ari injira mu kirere cy'ubuhanuzi kuko abantu baramwemera rimwe na rimwe impano nizikora n'ibitangaza ntibiba kuko abantu batemera amavuta utemera ntabwo agukorera yego ka kugira ngo utinde wumva ikiganiro utemera yumva ishakira ikindi kiganiro cy'umuntu wiye yego ha kugira ngo utinde kuri sekazuba gucumuze ushaka undi muntu amavuta utemera ntabwo agukorera ntacyo yakumarira yes. ariko amavuta wemera kuba ngo aya mavuta ndayemera uyu mugabo ndamwemera gusigwa kwe ndakwemera ibyo avuga ndabyemera impano ye ndayemera yansengera ngakira yego biraba abantu babiri batanu bashobora kuza ngo mbasengere sibyo bakazana mwakajya natereka ngende batansuzuga atari ko ibya yongwe simbyemera undi ati bya sekazuba simbyemera undi akaza bati mana ninkora kuri uriya mugabo nimusuhuza byonyine ndahita nyira nandambikaho ikiganza ndahita nyira yego nigeze guhagarara mu rusengero noneho kuriya nyine hari uburyo natura amagambo akomeye ku bakristo naturaho amagambo akomeye mbaturaho amagambo ndasenga ndabwiriza natura amagambo se akomeye mbere icyuya ndananirwa mpinda umushyitsi ndavuga ngo kabisa iriterano ndaribwije ndarisinze ndavuga ngo mwese mutahe ariko ngiye kubona mbona abantu bamwe baraje batonze umurongo kuri biro yanjye bati nubwo wadusenge ngiye sindi butahe utandambitseho ibiganza yego urumva bamwe bizeye bahita bataha ariko abandi bati nubwo wasenze turabyemera ariko dukoreho rambarambye ikiganza ibuke wa muntu wizeraga Yesu bibiliya igaragaza abantu babiri bizeye umutware w'abasirikare yabwiye Yesu ati agakobwa kanjye kararwaye kari mu rugo ngwino ujye kugakiza Yesu aramubwira ati dore abantu banshagaye ndacyabwiriza ndacyari bizi yego ndaza mu kanya umutware w'abasirikare arahindura ati si ngombwa ko wirirwa uzi iwanjye ahubwo tegeka gusa amanutse asanga akakize uwa kabiri mvuga nanone wa muntu wari urwaye indwara yo kuva yimaranye imyaka cumi na nashaka kuvuga nawe wa wundi yaramanutse we yaravuze ati ngiye si ngombwa ko basengera reka ngende nkoriho kuncundaye akoze haraki impamvu rero abantu batakira ibitangaza ntabwo bizera abakozi b'imana nabo ntibizeye abantu bafite utuntu yongwe n'uwo kwa kanaka yavutse kwa kanaka yabaye kwa kanaka sekazuba n'uwo kwa kanaka yavuye kwa kanaka yabaye kwa kanaka abantu bakabura imbabazi no kubabarira bagahora baturebera mu makote y'ibyo twabaye nyamara imana imana ni iki turebera mu hahise hacu ahubwo iraturebera ahagiye kuza hacu imana ntirebera umuntu mu makosa yakoze n'ibyo yakoze ahubwo imurebera muri future ya haleluya kugira ngo ikore ibintu bitandukanye n'ibyo abantu bagize gute bibwiye ejo hacu rero aho imana iturebera ni heza ngwino gusenga uvuta igihewe ngiye mu rusengero bansengera igihe ngwino gusenga uvuti nizera ko imana ishobora gukiza ngwino gusenga ubuti na cya gihe imana yabanye nanjye ureba uburyo ibitangaza bibaho none umuntu usenga agiye mu kibi akanagikora kikamugendera neza izo mbaraga wamubwira ko ni ugupfusha umwana we oya ntabwo imana ijya ishyigikira nta sapoti n'imwe imana yigeze igira nta n'izigera igira kuko Yesu imana ni umwami w'ibyiza si umwami w'ibibi umuntu nagenda nasenga agiye kwiba ntibamufate
ni support yakuye kuri Satani na mayeri n'amanyanga y'umwami Satani yamuhaye ariko na yamuhaye kuko Imana ni supporting ibibi supporting ibyiza hari byo nabantu basenga barangiza bigakoreka binyuze mu ngeso mbi n'ibyaha ibyo umuntu nakora ibibi yivanga Imana yamushyigikiye ahubwo umuntu nakora ibyiza bikagenda neza vuga ko Imana yazushyigikiye yes ariko hari n'imigani y'abanyarwanda ngo Imana ivuga n'imvura ababi n'abeza aho naho dukura abantu mu rungu abangaba ushobora kujya kwiba bari bunda se cyangwa ari buntera inkota ngapfa ejo hanjye hazaza kiga jambo twatangire nakumenye icyo urusoro munde ya mama wawe Imana ikarinda isasu ikandinda n'urusoro ikanira ko banyirukankana ngo nikubite hasi mpfe kuko ejo yateguwe apotere yongwe kugira ngo azakubwirize ubutumwa bwiza none uve muri zanjye so mbi yego ugaruka ukorera Imana Imana hari abantu bake bakiri mu tubari bakiri mu marogi bagasambana bakiri mu bwicanyi bakiri mbugwa bari mu magereza bari mu byago mu bintu bitandukanye bakiri bwa kimwamwana Imana yitegeye ngo wowe one day umunsi umwe nzaguhamagara umukozi wawe kuki ishobora kubitinza inde kuki ishobora kubitinza ibishaka kugira ngo ikuremere mu buhamya kuko wakunze wababariye ibyaha byinshi akunda Imana cyane kandi uhanya bw'ibyo twanyuzemo udushoboza mwivuga butumwa yego tuti Imana yabanye natwa nkuko avuga ati Imana yabanye nanjye muri gereza undi akaba ati Imana yabanye nanjye mu muhanda undi ati Imana yabanye nanjye nk'urumuri n'uhamye umuntu aba ari kugwiza azakoresha mwivuga tumwe azabuhuza na Bibiliya abantu baze kumwana yego nubundi iki kiganiro reka tugicumbikire ahangaha byumva nyine ko mu gusenga harimo imbaraga nyinshi cyane mu gusenga bakorerwamo ibitangaza mu gusenga dukira indwara zananiranye kwa muganga nuko nubwo mandi kubabaza ariko nyine ndabizi kuko ndi umukristo imbaraga z'isengesho ndazubaha kandi isengesho ndaryubaha ahubwo uburyo bwo kubikora neza mwumvise ko bavuze ko gusenga neza ari gusenga wiyejeje wihannye kandi nanone mujye mwihanira kureka ntukazajye wihana gusamara kuko ugiye gusenga urivuye ukasubira mujye mwihanira kureka nibwo Imana izatugirira neza cyane apostle umuntu dukurikiye rero uri kwibaza kino kibazo tutese ko nabwiye umuntu kunsengera akambwira ko kugira ngo nsengere ariko mbanza kugira ibyo muhereza akansengera yego ngiye simfite imbaraga zo kwisengera cyase imbaraga zanjye zo gusenga ntizingana n'iza potere ariko agomba kumfasha mu isengesho ariko ningana potere ningana sekazuba ari bumbwire ko kugira ngo musenye afashe mu isengesho ari uko afite inzu iri kubakwa akeneye imifuka icumi ya sima ngomba kwimuha kugira ngo tubanze dufatanye gusenga poso ibyo ngibyo umuntu dukurikiye nibyo njyewe ari umuntu nizera nzi neza iki murimo yego nakagombye guhamagara umuntu asengere mbere na mbere byose nizera ko ari umukristo yego icya kabiri nkaba nizera imbaraga zimurimo icya gatatu nkaba nizera ijambo abwira ijambo abwira yego kuko byose biremwa n'ijambo yego icyo abantu bajye bacyumva byose biremwa n'ijambo umuntu amwiye gutyo nabanza kumwaza ngo kubera iki umwiye gutyo niye mpamvu ituma umbwiye gutyo yego akabanza akayisobanurira nakumva ari byo nkabiko nakumva atari byo ntabyize nkabireka kubera ko wenda nguha urugero Matayo icumi ibicu umunani yego yabwiye ababe Yesu yabwiye abembe ngo nimugende mutange ituro bari babembye bari ahantu mu tuzu bakiragamwe ababembe nimugende mutange ituro ryo kwihumanura nimurangiza muhaya kuri tanu mumanuka yari ahepfo mwiyereka umutambyi mukuru mukiri ntabwo babajije Yesu ngo kuki se tubanza gutanga ituro baragiye bararitanga kuko bari bizeye Yesu yuko ibyo avuze byubahirizwa barangije kuko amaze kubikora barakira Imana yaje kwa Aburahamu ibwira Aburahamu
mwikarise kwa Aburahamu hari hatuye abandi bantu bafite abana b'indaheka Aburahamu bagiraga umwe w'ikinege yego Imana ibwira Aburahamu ngo fata umwana w'umuhungu w'ikinege umuzamure ku musozi bitwa muri umuntambire kumutamba ni ukumubaga Imana bagakuramo amara n'ibindi ibisigaye bakabitwika kandi yari umwe gusa yari kandi yari umwe gusa Aburahamu ntabwo yavuze ati kuki njya gutamba umwana kuki uyowe ku mwana ikibazo ubikubwiye abifitiye ububasha icya kabiri wowe ugiye kubikora urabyize kuko ijambo none se reka nkubwiye nama nagiye kwa Elisa Elisa yaramubwiye ngo genda muri Yorodani wiyuhagire karindwi cyumviye kujya kwiyuhagira arakira ibyo umukozi w'Imana avuze banzure kandi nibuke ko nawe yari yazamukanye n'ibiguzi nkuko arabimenyere ko ari itegeko yuko yasanze Elisa Imana yabimubujije kubyakira icyo gihe Imana yabimubujije Elisa ngo wibyakire yanga kubyakira arabitaha ariko we n'amana mu guhaguruka yari yabizamukanye azi ko ari ngombwa kuja kureba umuhanuzi ufite icyo ufite umugabe kazi w'ishere yumvise ko Salomo ari umukire arangije yomora amazabu y'iwahana bitsa arafungu ayapakira ku ndogobe ashira Salomo ntabwo yagize gute ntabwo Salomo yamushubirishije ariko tubonye Elisa yamubwiye ngo twari ryawe ariko Salomo yarayakiriye ikibazo gihari ntabwo ari ituro ahubwo ituro ugiye gutanga urihaye umuntu cyangwa urihaye Imana cyangwa kubera kwiye ngo turi turo Imana cyangwa ari turege ituro rwose umuntu uzakubwira ngo muturi ituro uzamubwire uti jyewe ituro ndituro Imana kandi mbwira abantu inshuti yanjye buriya utanze ituro umuntu akubwiye ngo tanga ituro uriho Imana genda ifite naritanga mu mahame yanjye naritanga ibindi simbizi kuko n'umuntu kuko iyo utanze uzi neza kubibye mu Mana imbere bire kino ntabwo nagushwa no gutanga ituro cyangwa ngo ngo natanze ituro uya niba naratanze ituro nito ega hari n'amagambo twatura ku bantu ntibabone igisubizo uyu munsi amagambo tuvuga nayo twatura n'amasengesho twavuze ko adashobora kubyara igisubizo uyu munsi iyo kazabyara igisubizo ejo hazaza dufite ibintu twagiye dusengerana n'uyu munsi bitarasubizwa ariko dufite ibimenyetso by'ibindi twasengeye bitabisubizwa ikibazo si icyo icyo ntemera nta tarifa ikwiriye kuba kujya kureba umukozi w'Imana ngo kubonana n'umukozi w'Imana ni 50,000 n'25,000 ni mu byanya hari kuwa kangahe abonana n'ab'50,000 kuwa mbere n'ab'50,000 kuwa gatandatu ni VIP abonana n'ab'100,000 ibyo biriya ni ibyemezo kukumva ngo nahaye ituro ngabe ibitangaza by'100,000 muhagarara aha abe ibitangaza by'ibiho nange ibyo simbyemera ntabwo tubyemera ibyo ni amahano ni ukwica ubutumwa umukozi w'Imana aho umushaki uramubona njyewe umuntu wese iyo ashatse arambona ntiwirirwa umuntu wese iyo ashatse arambona ndamwakira ariko nabwo niba atambona ntabwo naciye nk'amabere nta byapfuye azambonejwe kuko na Yesu abantu b'i Yerusalemu ni Kaperinawumu bose ntibamubonye icya kabiri ntabwo amasengesho dusengera abantu kuko baduhaye amafaranga ahubwo dusengera abantu kuko Imana yaduhaye impano zo gusenga impano y'Imana ntigurwa ariko ejo utazahura n'umuntu w'Imana akakubwira ati dore ubutunzi bwawe babutanze ikuzimu genda utange ituro mu nzu y'Imana turi ibyawe babitanze ikuzimu genda utange ituro mu nzu y'Imana pinga hari ibyo twagiye dupinga tupinze bidusohora njye Imana ijya kumfunga urugi rw'umugisha nari mfite ikimodoka cy'ikijipe gishaje ijwi umuntu arabwinze wabyumvise avuga ati buri muntu wese natanga ikintu yakunda fata ikimodoka ndagitanga Imana inya itangira kunyambika neza habwirije pasiteri Kayitare w'i Kabarondo muri ADP ariko ati umuntu wese ufite ikintu gikomeye yumva yari akunze cyane nagiha Imana musengera Imana imufungurire icyo kintu imufungurire byinshi nari mfite amakositimu abiri naguriye n'umumama wo muri korali Baraka witwa Mama Mimi ubu ntaba mu Rwanda ashobora kuba aba Mozambique amaze iminsi yankuriye Dubai
harimo nikote ry'amaboko magufi stile nziza n'inkweto nari mfite nikote nari narabitse narabona fiase naranze kugambara uzagambara nasezeranye mpaye nahise ngenda nzana aya makote abiri abakristo twasenganaga mu gatindiro barabizi ndayazana nta aya makote nanjye ndayatanze kuva umunsi imana yahise ifungura urugi ku bw'isengesho bwa pasiteri Kayitare abantu batangira kunyambika imana ifungura inzugi si byiza gupinga icyo umuhanuzi avuga cyewe ubwanjye byambaye narabyutse ngiye muri nibatu kera nari nkiri umusore mpura n'umugore w'umukecuru nunaga yambaye n'imyenda rwose bigaragara ko ari umukinnyi arandira tufata amasengesho y'iminsi itatu bagiye kugufunga ndamureba ni mu izina ryose ntawe uzamfunga ariko nanze gusaya ku munsi wa gatatu baramfunze muri konteneri Remera icyo gihe yego iminsi cumi n'icyenda iyo nza gusenga ntapinga ntabwo nari gufunga nibikunani wibirwanya niba udashaka gutanga byihorire niba udashaka gusenga byihorire ariko wirwanya batanga binapinga abasenga bazakugiraho uruhare yego pastor nawe dusoza murakoze cyane wenda ndavuga ku kintu harimo waje cyituro ntabwo njya kure y'ibyo avuze kuba kuza kureba umuntu uzanye ituro nta tegeko ribihana ariko binavuga ngo wa muntu ugutabaje niba adafite icyo kuba yatanga nawe nk'umukozi w'Imana ntiwareka kumwakira wa muntu ufite ituro nk'uko anabivuze ubundi cya mbere tugomba kurana ukwizera ese amafaranga bambira ituro aho ndijyanye ndizeye ko icyo nditangiye kiragira icyo gikora rero hari n'ugitanga rwamugani yakoze kone bamanje kuvugana n'uwo muntu ariko akayatanga atizeye avuga ati wabona yandiye kuko ikintu cyose utanze ushidikanya nta mumaro kimara iri faranga ko ari ribi waba wakiriye umuntu uguha miliyoni ukamwakira kimwe nk'uko wanyakira njewe maramasa keretse ntarahamagawe n'imana keretse ubundi twewe icyo nakubwira warahamagawe n'amafaranga ntabwo nakwakira kimwe ariko narahamagawe n'imana nagira nte nabakira kimwe none se ntabwo dusengera ahubwo bakaza banababaye akakuzana icyifuzo warangiza waje no kumusezera akakubwira ati nubwo ntashe ndabura kuki uva ngo gena nasenzeze kuki ukora umufuka ukamuha nashatse kuvuga ngo umuntu azanye ibyo turo ntiwaryanga kandi n'utarifite ntiwareka kumusengera rero ibyo nje ndwanya nzahora ndwanya iteka ryose ni uko uba usengera abantu ugashyiraho igiciro ukavuga ngo nje utampaye hasi nagusengera njye ndibuka umuntu ugeze kumpamagara ngo umuntu aramuhamagaye ngo ngabonye bamwohereje umwitwaro ngo agiye gupfa ngo ariko umuntu atanga ibihumbi 150 ngo natabitanga saa cyenda arapfa umuntu ashyizeho igiciro umuntu aramamagara ndamusengera ndamusengera ubamaze imyaka n'imyaka kuko yashyizeho igiciro we iyo watangiye gushyiraho ibiciro mu murimo w'imana ntuba warahamagawe n'imana umuntu nazi ituro niba ujya gushaka umukozi w'imana ukaba ati nzi ko uyu umukozi w'imana iri turo ndimujyaniye mbyizereyemo n'umutima wawe ukumva birahari watera miliyoni ijana watera ibihumbi bikurimo ukarizanya iryo turo utanze n'umutima no kwizera uwo ugiye gushaka ko nigera imbere ugatanga iryo turo rigira icyo rikora ariko gutanga ikintu wamanje guhatwa wumva udashaka unashidikanya wamara no kukimuha ibyasengeye bitari byasohora ugatangira kumuregana ngo nyamara nubwo yagiye kunsengera yanciye amafaranga ntacyo uzabona uzanayatanga birangire nta kintu kikugezeho ikintu cyose n'umutima wawe kumva ngo iki kintu nubwo gikoze kirakora yesi dusoza twibutse abantu ko mu materaniro y'abera habamo amaturo hari n'abatanga amakonti baturaho n'imirongo migari y'amaturo nibature mu nzu y'imana habonekemo ibyo kurya no kunywa bareke gutura mu mifuka y'abantu nibature mu nzu y'imana habonekemo ibyo kurya bareke gutura mu mifuka y'abantu yego kandi ikintu cyose ariko na wa wundi ufite uburyo yizereye mu muntu niba wizereye mu muntu ukaba ufite uburyo wizeye byakira reka dushimire rero abakurikira divayibu dushimire abakurikira baraka tivi kari akanya keza ko kuganira kandi ubusobanuro bwari bukenewe reka dushimire abazumva iki kiganiro kandi dusabe mwene data basengera
Yego. Murakoze cyane nanjye ndabashimiye kuri The Vibe nibwo bwa mbere ariko nizeye neza ko Imana irabaho umugisha kandi uwiteka abashyigikire. Mana ishobora byose data mwiza. Twari mu kiganiro cy'umurimo wawe cy'imbaraga zo gusenga kandi nyagasani wadushoboje wabanye na Poso ubana nanjye ubana ndetse na Robert wayoboye iki kiganiro nk'umunyamakuru uhabwa icyubahiro Mana. Nyemerera abantu badukurikiye bose aho bari mu mpande enye z'iyisi mwami Imana ubabaye umutabare abarwayi bakize abafite ibibazo bitandukanye ubaramburira ukuboko mwami reka umuntu n'amahoro yawe biboneke kuri bo tugushimiye ku bwa Poso yongo twicaranye nawe uyu munsi wa none Mana tugushimiye ko wamuvanye muri gereza reka tubigushimire kandi tugushimiye ko Mana ukomeje kumurindira mu buntu bwawe kandi tugushimiye ko Mana ukomeje kumuha ijambo ryo kugeza ku batuye isi reka nyagasani ibivuye mu kanwa ke yubaka imitima y'ubwoko bwawe ngaho iki kiganiro kigira umugisha ku bantu bose bakikurikiye kandi ucumva wese akakizereramo icyo yaba akeneye cyose ugikore mu kuyubahisha urakoze kuri Imana uburu n'amahoro yawe biganze ku muntu wese abarwayi bakire abafite ibibazo bitandukanye bakire kubahoka mu izina rya Yesu ndaturi imbaraga zo gukira imbaraga zo kubahoka imbaraga zo gusubizwa amasezerano yarambiranye ku bwoko bwawe ndasenze cyane kugira ngo nyagasani wumve gusenga kwacu kandi umuntu wese udukurikiye yumve ijwi rimubwira ngo humura ndagutabaye urakoze kubikoze ubuntu n'amahoro yawe biganze kandi bidushyigikire mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen badukurikiye barakoze cyane.